wisabira umugabo ndongora Jera njye urabizi ko mfite igikomere na mbere kugiye muri benshi koko n'umugabo wo mu ntara hagana he majyaruguru bare bafite amafaranga ana mu majyaruguru agira amafaranga atanagaragara yego akagira amafaranga n'uwin akorera inaha akazi keza mu bigaragara afite uduceri ndamugani rero pe aragira ati ngiye nkunda abagore birabura nkibaza ariko nanjye icyo gihe numvaga mfite agahinda kenshi oya akoze kugira ngo umuntu avuge ngo nta kintu wamara umugore wawe yego muri insengere ngo nta mafaranga y'ikimotari I know nkamotari ngo warabikoreye kasike ngo nta bundi bwenge ngo bagira byarambabaje pe byarambabaje none ntekereza ukuntu n'umugore agiye kuva mu rugo uzi kuyo umugabo agutwara mu utangiye kwitekereza mu rugo yikubita hasi na moto mpita nsohoka urumva narindi maso yari kurinze mpita nyimukuraho ubwo mba yarambonye ndayihamagara ihita nyine icebe iraza arambwira ngo nese ngurayizi ni turaziranye ako nese mbona ko none mvuga ukuntu disi urukundo ni nk'ibisazi kuko nta kintu nasohokanye yibuze ngo mvuge ngo kuko yaratatse yari yamaze kumwurira n'inzara ubona yamusharuye ndavuga ati se ko nari nsohotse nabitekereje hashize nk'iminsi ibiri nta nkoni nta kintu na kimwe ntabuye sohotse jyenyine ariko icyo gihe nasohotse nzi ko ari nk'umuntu umufatiye ku irembo mu marembo wari ugiye kumurwanirira se yego numvaga nsohotse nk'umuntu ntabwo nzi ikintu natekereza ariko nahise nsohoka gutyo uko mutanshidukana mugezeho nta n'ikintu ufite numvaga uwo muntu gusa ari budutemagurane nyine akadutema bikarangira niko numvaga nyine nabaze ntibyabuza ku buryo wamwica nawe yakwica batamwicira ku irembo uviye inkuru yanjye uhisemo guhindura icyiciro mu nyungu zo gushinga umuryango utangiye gutekereza hazabera ibirori byawe by'igitangaza bibereye ijisho biguhesha icyubahiro uri inkumi cyangwa umusore witegura kurushinga ufite iminsi mikuru umuryango bridal shower cyangwa se indi minsi mikuru isaba guteranya inshuti n'abavandimwe ahantu ukeneye harisanzuye cyane habereye umuryango wawe igisubizo cya nyacyo ni Botanica Events ni ubusitani bubereye ijisho nk'uko wahoze ubyifuza birashoboka cyane ko mu busitani bubereye ijisho bw'igiciro gitoya ubwa mbere muri Kigali ari Botanica Events ubukwe inama iminsi mikuru n'indi minsi yatuma uhuza inshuti n'abavandimwe umva nimuze mbere kantu bibera duherereye rwagati mu mutima wa Kigali Kicukiro ku muhanda uva Rwandex werekeza Sonatube ugikata werekeza kuri Bralirwa ku muhanda wa Keke 515 duhamagare kuri 0782 082 566 twana kubikira umwanya kugira ngo amatariki yawe abandi batayagutwara wanatwandikira kuri eventsbotanica@gmail.com nikaze mu kiganiro inkuru yanjye nikaze by'umweko kuri mwese mudutega amatwi nkundi iyo twicanye na couple nziza gutya abantu beza gutya abantu bakundana cyane rwose nakuno bafatanye rero ubwiza bw'Imana ni couple ya Papa Clever ndetse na Mama Clever impamvu tugiye gutangirana na Mama Clever Angelique Ange nuko ari musangwa cyane hano nubwo bose bamaze ko basangwa Angeli muraho neza mumeze neza murakomeye yego murakomeye mugabo byushize ati Angeli kuri mwiza urabyibuka amakomanteri byandi byose bavugaga ati Angeli kuri mwiza bite ibyo bintu uvuga bite ngo ntabwo ari mwiza gute bandemeye icyizere ahubwo mbona nta n'umuntu ukinduta oya ntabwo disi ni ukuri iyo umuntu akubwira iteka ikintu kibi nawe nyine uba wumva nta cyizere wifitiye iyo umuntu akubwira icyiza nawe ubona nyine ibyiza imbere yawe ariko nanjye ni ukuri nsigaye mbona ndi mwiza pe mbona bahamagaye mu mudugudu nko mu bagore
15 nazamo. kugiye muri benshi se kugiye muri benshi koko oya benshi z'ubwo bagizwe n'abantu bangahe. ubwo ni umudugudu w'abantu bake benshi cyane benshi harimo nka 300 z'ubwo nkaza muri 15 usanga narushije benshi. ntabwo byaba ari bibi nuko rero uyu mugabo wawe mumaranye imyaka ingahe? 15. 15. 10 yo mu rugo wakunze 10 yo mu rugo n'5 yo mu rukundo. Iyo mu rukundo cyakoze ongera twibwe nawe umuvuge. Nitwa Nyirankuriza Angelique. Nyirankuriza Angelique. Yego. Ange. Yego. Umusangira ngendo nawe akitwa Munezero Vena. Yego. Umukunda gute? Sunda bishyira ku kiye kigereranya Imana ntabwo nabona ikigereranya mukundaho pe. Munezero ndamukunda. Nawe arabizi. Abizi ate? Hari ukuntu ukunda umuntu ukumva nyine biraho. Uzi ko ukunda umuntu no mu makosa. Umuntu ukunda mu ikosa ubu mukunda. Verify neza umuntu ukundira mu ikosa ubu mukunda. Ariko umuntu nagukosereza ugahita umujugunya usamenye ko utamukundaga. Venera gukosereza se? Ese hari umuntu abantu twese turakosa. Turi abantu. Ariko sinyambikubwira. Ze murashaka kubana nk'Imana mu nzu. Ariko hari n'umuntu ashobora gukosa bitewe wenda nuko atekereza cyangwa n'imyumvire kumva nani kosa afite. Ariko wamubwira ati wankoshereje. Wenda ntakubwire ngo mbabarira ariko ukabona yabihinduye bya bintu. Yego. Ariko ubwo ntago bucyanga ahita bihindura wenda abitwaza gake kabivaho. Yego. Ukabona ko utabikunda. Yeah. Ariko ndibuka ko nyine hagena mubwira ati giye rero gutaha utinze simbikunda. Yego. Ahubwo jya uzinduka ugende uze byibuza kare nka 4 saa 3 nkajya nkumva akamoto saa 7 z'ijoro. Buri munsi yaza agasanga natumbye narakaye. Ariko nyine ntabura n'utundi dukosa nyine mugenda mupfa mu rugo. Ariko ukumva umuntu saa 4 zagera uri mu kazi kumva urashaka kumuhamagara kandi warakaye muvuye mu rugo nta n'uvugana n'undi kandi uramukumbuye ukamukumbura kandi yanagukoshereje ngo umuntu umukunda rero. Akabagore bafata abagabo nk'abana gute? Narizo urumva ushaka ko atakari kubera iki? Hoya ni ukuvuga ngo uba ufite ubwoba. Uvuga ati se kijoro ririmo abajura n'abarozi kadakora akazi kizamu uvuge ngo ni kakora kandi kari akazi kabo aba harimo impungenge. Kavuga ati rero nabura azindutse kare agataha za saa 4 aba hakiri kare uko biri. Ese amafaranga ntaba ari kumucika? Amafaranga rero z'ubwo nyine ntabwo ubyibaza uvuga ati se nanjye ndabakamuniga simbura byose nk'ingati imene. Cyakoze ukavuga ati rero niyo mpamvu ntasinziraga. Ugahora uvuga ati none yakuvuga akantu ariko ntuseke. Yego ndakumva. Yego bivuga. Umunsi umwe nagiye ku muturanyi bafite imbwa. Yego. Noneho iramerekeza we ntabwo yarayizi. Yego. Noneho ngeze mu rugo nyine ngira ngo yatashye. Ngira ngo yatashye. Imbwa iraguherekeza? Yaramperekeje. Ubizi ko iguherekeje? Naragendaga nagera imbere sinyibone kumbi yakase hirya ariko nagera imbere nkayibona. Yego. Mba ngeze mu rugo. Ngeze mu rugo ndibona nawe turinjirana ndayihorera. Bama ibiryo ndayihereza nayo. Irangije ndebwa ati taha. Ubwo nyine mba mbona ngiye mba mbona iz'ubwenge. Kumbi turakinga ngira ngo yatashye. Iragenda iryama ku irembo. Uyu yatashye amasaha ya saa 5 gusa natwe twari twatinzeho noneho. Yaramusimbukiye. Oya. Ndavuga nti wa mana we. Umuntu uryama mu nzu azi ko uwi wari hanze agasinzira. Ni ukuri ntabwo nzi ukuntu abarema. Kabone nubwo waba utamukunda. Ntabwo ukunda mwifuriza ikibi. Nyine mwakoserezanyiriza ariko ukamwifuriza icyiza. Yego. Icyo gihe nta kibazo cyari gihari. Ako nese ntekereza we njya ntekereza. Yaramusimbukira mu mwurira ntiyari imuzi buriya yatekereza nk'umuntu uje kumugirira nabi. Yikubita hasi na moto. Mita nsohoka. Yego. Urumva narindi maso. Yari kurinze. Mita nyimukuraho. Ubwo mba yarambonye ndayihamagara ihita nyine iraza. Arambwira ngo nese ngurayizi ni turaziranye. Yego.
ako nahise mbona ko noneho mva ukuntu disi urukundo ni nk'ibisazi kuko wumva nta kintu nasohokanye byibuze ngo mvuge ngo kuko yaratatse yari yamaze kumwurira n'inzara ubona yamusharuye ndavuga ati se ko nari nsohotse nabitekereje hashize nk'iminsi ibiri nta nkoni nta kintu na kimwe ntabuye sohotse jyenyine ariko icyo gihe nasohotse nzi ko ari nk'umuntu umufatiye ku irembo mu marembo. Wari ugiye kumurwanirira se? Yego, numvaga nsohotse nk'umuntu ntabwo nzi ikintu natekereza, ariko nahise nsohoka gutyo uko mutanshidukana mugezeho nta n'ikintu ufite, numvaga uwo muntu gusa ari budutemagurane nyine akadutema bikarangira. Iyi niko numvaga nyine nabaze ntibyabuza ku buryo wamwica nawe yakwica, batamwicira ku irembo kandi yahageze nambona ariruka muveho yumve ko hari abandi bantu. Ariko icyo kintu cyanyeretse ko kuryama ugahunikira hari umuntu ukiri hanze ntabwo biba bikwiye. Ubwo nibyeretse umugabo wawe urukundo rudasanzwe? Ntabwo mbizi. Wabifashe gute? Reka aze bitubwire. Icyo gihe nyine nahise numva disi ndavuga ati man kandi bijya bibaho. Hari ukuntu nk'umuntu aryama kare yarushye ataruka atanamukunda namukunda pe. Ntabwo nteye abantu baryama karibuye. Ariko hari ukuntu umuntu aba avuye ku kazi yananiwe agahita yiryamira. Mu gihe wiwe atahatinze amuha urufunguzo ati nutaha ukingura uryame. Rero bamufatiye ku rugo yahageze ako gahinda ntiwazagashira. Nukuri niba nuko akumva byabera ahandi kure ariko yageze mu rugo ugatinda gufungura yakomanze ishuri 100 ntago wazibaba. Bivuze ngo ayo masaha atahatinze mba nkanuye. Reka da nukuri nubwo atasa kumiza nagajya mbwira nukuri nagajya mbwira ngo ntegereze ntayambwira ngo ufungurire ntago mbasinziye. Ntabwo ushaka gusinzira utamubona iruhande rwawe. Numva bitakunda. Oya umuntu akiri hanze n'undi wari we wese ariko ntabwo ari we wenyine. Mbese hari undi mwana wo mu rugo ariko iyo yatinze gutaha birambangamira ntabwo nsinzira mba nibaza yabaye iki yahuye n'abantu bamugirira nabi nyine ibyo bintu mba numva ko nyine ngomba kuryama umuntu uri mu rugo nzi ko ari mu rugo. Yego ubwo mba numva ntekanye. Umunezero wenda iyo yagiye mu bandi bagabo kwiryohereza ubuzima ubwo numuhamagara uri segonda ngo kudataha. Oya kuko mba nzi ko atahatinze nanjye nta nimugoroba nkagenda nkita ku two mu rugo none tuva hanze dukererewe mu masaha 4 gutyo. Ubwo urumva niyo akerewe ataza niyo saha imwe tuba tuvuye muri salon natwe turyamye kuryoshya n'abandi bagabo rero akenshi ashobora kumbwira ati rero uyu munsi ndatindaho. Ubwo iyo yabimbwiye mba numva bifite uruhengekero mba nzi ko yambwiye ko azatinze. Yambwiye ko azatinze mba nzi yuko ari kumwe n'aba bandi. Ego mva nta kibazo mfite cyane rwose. Twaze dutebye na Munezero notse ntabwo uva kuri kamera wabonye abagore benshi bagutereta bagutereta twaze tuyivuganaho bite nuko wari wamushimagije tumusore mwiza umugabo mwiza kandi koko ari nabyo nubwo nayibona agenda umugabo da nuko we ntabwo wigeze ugira icyo kintu. Ego komana njyewe urabona nyine mfite smartphone. Sha nawe n'ikigeragezo nta nubwo ari ikigeragezo hari abaza bakigendera hari uwaje arabana amera nk'ikimana noneho atuye no mu Rwanda bariya bo hanze araza akaguhamagara ya muntu utamwitabye akakwihorera. Ariko we pe yambere ikigeragezo atuye hano i Kigali reka da arambwira ati ngewe urumva yakurikiye ikiganiro ariko mu kugikurikira ntiyakirangiza arambaza ati se murabana arambwira yego nguko nabonye mwatandukanye. Yari byo kimwe cya mbere twarabyaranye. Nabwo ati ubwo yakirebye ntiyakirangiza. Ntabwo yakirangije. Ndamubwira ntusubireyo asubirayo arambwira ngo nakibonye murabana ngariko nasanze ari umumotari. Ni mbeshya nyomoza nasanze ari umumotari impumyi ebyiri z'abana. Yesu umugabo impumyi nakwita impumyi. Hati ubwo se niba ucuruza utwo dukara twawe nawe akaba ari umumotari urumva muzagera hehe. Ni ukuri ko Imana yashyizeho miliyoni 8. Arambwira ati njye kugushakira inzu wimuke. Ndamubwira nti rero yarabanje arambwira ati genda guha amafaranga ukore nkongerere tujye twibonanira. Mwibonanira twibonanira usubire mu rugo rwawe. Oya ni izina ry'Imana.
Jesus. ujye usubira mu rugo rwawe tubonane. Siko abantu bari seriye. Bari abantu bari seriye hano hanze. Mbese ucinye mu mugabo wawe. None ikintu cyambabaje ntabwo yagiraga isoni z'amasaha amamagara. Yeah. Za 5:00, 6:00, 3:00 isaha yamuzaga. Kandi uryamanye n'umugabo. Yaramamagaraga. Umuntu aryamye. Waboroka simukadi imwe agahita afata indi. Oya. Ubona se wabivamo? Fata icyemezo cyo kubyereka uyu. Ndavuga ni noneho n'ubundi nta kintu umuhisha. Reka mbimwereke nabura atazamfata nk'undi muntu. Undi ni inshuti yanjye ntago biri umubabaze. Ariko byamubabajemo ndabibona. Yansabye ko twimuka arambwira ati abo bana ndabakunda mwamfite abana 3. Arambwira ati abo bana none nakireba nkavuga ko se ubundi mwiza ku buryo umuntu ansarira nsanya umukire. Izo miliyoni yabuze umukobwa wo mu minsi azishyira ufite n'imodoka ngewe rwa mu ivumbi n'umura amakara niwe yabonye. Umugabo mbana isereri kugeza ku munota impamvu ati twimuke. Ndavuga rero aho yarabanje ambwira ati reka nkongera igisoro uyu tubonane. Ndavuga rero reka nkubwira ikintu ntashobora no gucinya mu mugabo tubana. Numva mbishoboye natandukana nawe nkakora iki nkaza tukabikora ku mugaragaro. Arambwira ngo ibyo biroroshye cyane ngiye kugushakira inzu. Ndamubwira none se nakubwiye ko twananiranwe wareka nta mpumyi ebyiri zibana. Gusa ngo tura dufaranga twakumarira iki. Ariko utwo dufaranga nge nta kintu tuba tumbwiye pe nta na kimwe. Kuko n'ubundi sinahoze mbona arenzayo ngo mvuge ngo ndashaka byinshi by'ikirenga. Nibyo byinshi ushaka kubifite ntiwishime ukanabisiga. Hari ababifite tubona bataba bakibifite. Ndavuga ntago byakunda rero. Oya. Ndamuhakanira. Ku munota wa nyuma rero. Ku munota wa nyuma uyu wumve ko n'ubukwe butari bwazamo. Ubwo Munezero sha yashizemo ubukwe kubera umutipe. Ntabwo mbizi. N'ubukwe ntabwo ari burimo. Yego. Ntabwo ari burimo. Okay, tutarajya aho ngaho. Ndashaka kubanza kumenya uwo mugabo ni muntu ki ameze ate nuwahe. Ni umugabo wo mu ntara ariko akagira imikorere i Kigali. Yego. Ni umugabo mu ntara. Ni umugabo wo mu ntara. Hagana he? Majyaruguru. Bari bafite amafaranga. Ana mu majyaruguru agira amafaranga atanagaragara. Yego. Akagira amafaranga nuwi akorera inaha. Akazi keza. Mu bigaragara afite uduceri. Ndamugani rero pe. None habagora amakosa dukora namwe. Yahise nk'abantu bose bo muri iyo quartier bazamuwe n'abagabo. Yego. Uko bangana ndavuga n'uwiteka we narunaka nabonaga narunaka. Nitamvuga ni Imana. Nujya no kubikora uzajya Gisenyi ujye kure naho kubikorera aho ngaho. Wanditse zina. Arakubwita uyu mugore byagenze gutya. Yarambwiye ngo waranyanze iki n'iki ngo ngo nagushaka kubyumva ngo genda ukene nyine ndavuga ntacyo bimbwiye. Arambwira ngo abana bawe nzabamenya nzabishyurira amashuri. Ariko nkumva ntizimfata pe. Naranabigerageje. Yego. Ndavuga ngo ubu ngubu wabikora nyine nkamwishyiramo. Yego. Utanye kwishyiramo icyo gikire. Ndavuga ati se uri kumwe na Munezero. Twe turi kumwe. Amafaranga uzi ukuntu yoshya. Narabigerageje hari ukuntu upfa akantu n'umuntu munzu buriya ntuzabone abantu bagenda baba bafite andi moshya ku ruhande mugapfa akantu gataka gakuza kugira ngo agende atavuga ngo yari yananiye. Munezero mwapfa akantu nyine n'undi musanzwe munapfa ugahita ubigira intambara. Ako sinigeze mutsitaraho mubaze ngo nuko hari uwo nguwo ngaze navuga nabi ngo nanjye nzamuke kubera yuko nzi ko hari uwo nguwo. Ntabwo nigeze mukunda habe ku ijana nta n'icumi. Mu gitondo nkavuga atari kuba yafata noneho nkaganiriza inshuti zanjye ariko ari ufite ukaziganiriza ariko wayafashe birananira byarananiye burundu. Ariko reka nkubwize ukuri ibyo uvuga ngo amafaranga sho mugabo yagiye kumva umubwije ukuri ndamuganira rero ejo bundi yabonye umurenge wawe na Munezero atamanika arampamagara hangatisha ati nta kundi nyine baragutsindiye. Ati nta kundi nyine yabonye statarambye ati nta kundi nyine waranyanze. None se ko nakwanga nawe ufite undi mugabo wagiye mukugerekeho ngira abagabo babiri. Ariko biba ari byiza ko wahitamo. Ntabwo byagoye amarangamutima yawe ngo bikujagaraze uti uyu nguyu yaje gute kuko ntabwo byanjagaraje. Telebaza papa Kereva man Jemba nikenereye n'amafaranga
cyane ko ubu nakora utuntu ukabona ufite nk'udufuka 10 Yego. cyangwa 5 ukumva nawe urashaka nka depo y'imifuka 50 nk'abandi iyi 5 mba numva impagije yo nyifite ntashya aringira gushya iyo yawe 5 yibyaza umusaruro nimba ari ibirayi by'abana biraboneka pe Yego. Imana irayiguheraho umugisha nk'ufite iyo 50 wafite ibyo akora ategura nawe muri aho ngaho gutegereje kurya Yeah. kandi biryo urabibona. Yego. Ubwo se nibaza impamvu wumva ko wafata amafaranga y'uwo mukire Imana yahaye ukamurira amafaranga nibyo gusaba utari bubikore. Ese nta mugore yari afite? Ntago mbizi pe. Ngiye ambwiraga ko afite uwo ngo wagiye hanze. Uwuhe se ntabwo witubwiye? Yari afite umugore ngo wagiye kwiga hanze. Yego. Muri Amerika. Aragenda uwo mugore nyine ntiyagaruka. Aya. Ntiyagaruka. Yego. Tagarutse rero nawe yibera ina. Ubwo simbizi niba ari byo kuko sinagiye iwe sinyene no kubimenya. Ariko ibigusha byo ntibyabura pe. Yeah. Ubwizo kuri. Niba wumva kurya kundi biragora. Niba wumva ibyo bintu utari bubijyemo birya amafaranga y'abandi pe. Yeah. Nese nta yagukunda ikintu yakubwiye yagukunde ni iki ko yakubonye kuri kamera? Aragira ati ngiye nkunda abagore birabura. Nibaza ninjye gikara muri uyu mujyi wa Kigali gusa. Ubwo nyine yisa gukunda. Ari no kuntu ratabona abantu bakabafatirana wenda no mu bukene. Yego. Akabona uri inzenge. Yego. Uri umuntu yakene nona yaranazengereye. Yeah. Ati Ariko- nakunze igikara cyawe. Nakunze igikara nkunda abagore b'ibikara oya ntago ari byo. Yeah. Buriya niko abateye nuko ntabwo nibaza ko ufata umugore uri mu rundi rugo akubwa kari mu rundi rugo ugakomeza ugahatana. Babakuramo da? Washatse abafiyemeri ko Bazibakura. bahari barabyaye nabo bakeneye abo bagabo. Ese uko se? Yego. Ibintu ni bibi nukuri. Wayifashe gute ubona umugore wawe batangiye kumutereta cyangwa ntabyo yamenye? narabimenye. Wabimenye ute rero? Kuko yamuhamagaraga turi kumwe. Yego. Yaje kugera arambwira ati rero hari ikigabo kimereye nabi. Niba ujya ndakubeshya reka nkumvishe. Ubwo afata telefone aramuhamagara baravugana amubwira ukuntu abamotari nta mafaranga bagira amubwira ukuntu we yaramutse amwemereye. Kode zose urazumva? Ndazumva. Aya. Turyamye rwose. Yewe. Naramuhamagaye. Waramuhamagaye? Yaramuhamagaye kugira ngo anyumvishe. Oya. Baravugana amubwira ukuntu azamuha amafaranga ukuntu azamukura mu rugo. Ngo ninzengere ngo Yego. Mariya. Subwo ntabwo ise umufata telefone ngo umutuke? Ntabwo nabyemera. Nacecetse kuko buriya kirazira ko ibyo byose yanyeretse yuko we ibyo natabirimo. Iyo umugore afashe telefone akakumvisha umuntu aba yakwereka yuko aba yeze mbega. Yego. Aba yeze yakwereka ibyo bintu. Oya ndavuga ngo utonganye uwo mugabo. Oya. Yego. Ntabwo byabayeho. Yeah. Namwe baravugana bararangiza ibyo mubwira ndabyumva. Ariko nanjye icyo gihe numvaga mfite agahinda kenshi. Oya. Akoze kugira ngo umuntu avuge ngo nta kintu wamara umugore wawe. Yego. Yeah. Uri inzengere. Ngo nta mafaranga y'ikimotari. I know. Kamotari ngo warabikoreye kasike ngo nta bundi bwenge ngo bagira. Byarambabaje pe byarambabaje. None ntekereza ukuntu n'umugore agiye kuva mu rugo uzi kuyo umugabo agutwara mu umugore. Utangiye kwitekereza. Mu rugo. Agiye kwitekereza. Mbaga nagusigaho. Ubusebye sha. Numva ni ikibazo. Najya njya mu kazi. Kandi utangiye gufatirwamo. Yego. Najya mu kazi nkumva nta mahoro mfite. Aba wenda bwana kuko mukabyara kuko agiye kumuhora kuko n'abana banjye. Agiye kubatwara. Abarere. Sikene ndaho ngaho gusa. Birambabaza. Ndavuga nti rero kuko bamwereka ko nanjye mukunze. Koko arabinyeretse yuko nubwo wenda ku ruhande hari abandi bantu bamubwira amagambo atari meza bashaka kumukura kubera amafaranga. Buriya amafaranga ari mabi. Amafaranga ni mabi. Uri umugore atagukunze ahita yigendera. Yego. Yaho ntabwo yamara kabiri pe. Ndavuga nti rero reka nanjye nubareze ibyo agomba kugira gute. Uhita ufata icyemezo. Ntumbwire. Kuko utari warabimbwiye. Baravuga nyibwira rata muneza. Baramujyanye kubera iki kandi gupfa iki ibintu by'amafuti. Kuri icyo kintu. Oya. Nabo uterekana ubahiriza inshingano. Yego. Ntutere n'ukuntu gukunda. Ntabwo niba mutwara ntundi mugore nabona. Yego. Abana banjye ndareba mbona uwa mbere. Afite imyaka agiye kuza imyaka 10. Umuhungu dusa. Ndeba uwa kabiri mbona ndabakunda. Ndavuga nti oya. Abagabo bajya kunderera we. Ndavuga ngo nyine niba ari ubusa tuzaburya. Reka dukore ibintu tubigaragaze. Mwereka ko mukunda. Dusezerane. Ubundi se kuki wari warabyanze? Sha yagoteye.
Umvaga ari ibintu bikomeye. Umvaga ari ibintu bikomeye. Umvaga ari ibintu bikomeye kubera amafaranga. ariko umugabo azahita agufatisha icyemezo. Hakoze kugira ngo nagutwara mu rugo ikintu cyose nk'icyo ariko ubusebye raturi n'umugabo. Ubusebye nabi. Ubusebye nabi. Uzi kuba wafatishije reka ukajya kwivuna ugeze imyaka waba ufite umwana ufite imyaka 10 ujya kwiriba. Kuzana amazi. Kandi kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Rero ndavuga nti nta kundi reka. Ntaga cy'uwo mugabo yakoze cyangwa abwe umugore akumva karakukora gushoye koko. Ako kumubwira ngo ngazamukodeshereza inzu. Ngo bazimuke. Ako kantu karambabaje. Akamubabaje no gufata irembo. Karambabaje cyane. Wetse gato yavuze ko azafata irembo. Ngazakora ubukwe. We n'umugore wawe. Yo kumutwara akagenda agakora ubukwe agasaba agakwa byose akabimukorera nyine. Noneho ndamubwira nti mfata umudamu ndamwigeza ndabwira ariko se uwo mugabo n'ukubwira ngo azakora ubukwe. Ase angana iki arambwira. Afite imyaka ingahe? Ambwira ko ari umugabo ngo ukuze nyine ubona 45. Umugabo urabona wundi mugore yigeze. Ese urabona ubu nimba umugore baratandukanye urumva nta nenge yamubonyeho. Ndavuga ntugashuka n'amafaranga y'abantu. Ashobora gutwara utajya kumwigisha. Nanjye ngomba gushyira akangiye kugira ngo wenda aranagenda wenda bikamubaho. Azavuga ati yarambwiye ariko ntabwo bikigiye we ntukabizere. Ushobora kubwira yuko nta mugore afite kandi amufite yaramutaye yungiye mu cyaro. Ugasanga rero arashaka kugira ngo baryamane buriya iyo umugabo aza kukubona yabirangiye. Bigwa rukundo nta rukundo bafite ubundi ikintu kimuzana ni ukuryama nawe gusa nta kindi. Ugasanga rero bise biba bibi. Warabishushanya ngo uti none ndapfuye ndarangiye. Rero mbike byavugiye yahamana bagayimana. Hari yagiye mu kazi. Akatubungu nyine igiye mu kazi ariza nk'iminota 10 mbona aragarutse. Oya nuko rero byananiye kubitegeye buri iyo mvuye mu rugo. Mbwira ukuntu agiye ku kazi hashize iminota 10 ugahita ugaruka. Iyo mvuye mu rugo mbabaye. Wari ugiye kureba se uvuga uti ndebe ko taje. Buriya ukuntu uva mu rugo ukabona nyine hari ibintu arimo akora bidasanzwe wenda arimo wenda yitegurira wenda nk'umwenda runaka. Ukavuga ati buriya se wasanga ko ibyo byari birimo wasanga agiye kuzinga. Oya wasanga agiye kuzinga buriya akagira ngo manze ngende nimara kugenda ahita azinga ahita agenda. Agiye ngeze mu nzira binyanga mu nda. Ese uko ku mugore we nasanga yagiye byagenda gutereka ngende akasubira mu rugo ndebe ibyo nateje nimba ari. Se wumvaga nagusiga we. Ndagenda subirayo nkagenda nsanga nta kibazo gihari ariko nyine aratungurwa. Baza ko umuntu avuye mu rugo akonya akagaruka. Yahise akubwira iki? Naraje nyine ndareba ntacyo twavuganye. Yarambwiye ati se uje gukora iki? Ndabwira nyine ntakabona nibagiwe. Nje kureba. Ariko ahita bibona. Nahumetse nsanze nta kibazo na kimwe kigeze gihinduka. Wazi ko agiye gupakira amavarisi. Nzi ko agiye gupakira. Ariko se wumvaga nagusiga. Ndabwira nti oya erega shabaga werega barashukana. Kandi buriya abagore baroroha buriya umubwiye byoroshye. Baroroha pe. Iyo aje avuga ikintu cy'amafaranga akavuga ko nagiye kuza gukora ibintu byiza akabwira ukuntu aza gutetesha. Abenshi komereza muneze. Abenshi barabyemera. Ntudakeka ko yakunda ajya ashaka kugwa mu mutego wawe. Birashoboka cyane. Mutego rwose tayari cyane. Ariko nasanze ngo ndashaka n'amafaranga kuko yaba ashoka. Ako witonde. Aba yaragiye. Arankunda pe. Asibye nta kintu ngiye. Umva wicinye cyara bingana gute? Mba numva nishimye. Umugore gukunda gutyo. Numva nishimye cyane mba numva none sigaye ngenda nkumva nta kibazo. Abantu basigaye bavuga kuri telefone nkumva nta kibazo. Niyo nasanga arimo avuga n'umugabo kuri telefone. Ikizere rwose nakimuhaye nta kibazo. Numva nta ganci nyuma pe. Ako namaze kuvuga ngo gusezerana mu rukiko ndavuga ni wa muntu ntwara ntago yamugeze. Yahita agaruka yiruka. Atamuje ishoka byose. Oya genda. Oya ubu ndamufite 100%. 100%. Oya imyaka 15 kumvaga ebana. Oya numvaga rwose natuje pe. None ntese wicuza ikintu cyatumye ajya kuri kamera niki koko. Byageze aho ngaho neza ngo numva no kuri kamera numva sinzongera kumwohereza. Izongera kumwemerera kuko nawe yavanye uwo muntu. Umuntu yamuboneye. Ndavuga ni kamera rero yagiyeho nizo zigiye kurikora. Nizo zindangije. Ntago nari bugenda ariko gukomeza kubitsindaje ntiwari kugenda nyine.
ntabwo ariko yakorewe hirya no hino buriya regara hirya no hino navuga nti abagore baroroha ahubwo ntiyashobora kugira gutya akagenda atari kubera n'urukundo ariko ibyo byose amusezeraniye ifaranga kumutuza ahantu heza kumukorera ibintu byiza ibintu nk'ibyo nkabitekereza nuko ariko icyo gihe nyine numva ndababaye cyane ariko noneho ubu ngubu ngenda numva ntuje pe. Okay, wewe umuciye inyuma kangahe? Natubwiye oya sha nta na rimwe ni ukuri nta na rimwe nta na rimwe shaka kuvuze ngo ni ukuri nta na rimwe ubwo nibyo nta na rimwe pe ko nibyo kabisa namukunda ntabwo nshobora ngo mwihe amashyi sinshobora kumuca inyuma ntabwo bishoboka nta na rimwe uramuca inyuma oya nta na rimwe n'uwabigerageza ntabwo byakunda shaka koroze oya ntabwo byakunda ubwo mwararoganye none se ko nta n'umwe ugenda nari iki gituma ukwama ukavuga uti eba ngenda kubariza abantu gituma ukwama ukavuga uti na Angelique cyane ko abamotari mugira abantu mutwara benshi abamotari ngo barashurashura na Angelique nawe arivuze ntabwo ari bose ntabwo ari bose ariko burya icya mbere ni urukundo ukunda byimaze ndetse ntabwo wigeze gutwara nk'abagore abakobwa kuri moto ebana bakakwenderanya bo barahari beza pe ukabona ni beza ariko watekereza ukuntu abantu bo muri iyi minsi bameze ni mwiza inyuma ariko imbere usanga ari ibintu nta kintu kirimo numva kuko tubatwara kenshi bagiye kureba nk'abasore ukumva arakubwira ati rero jyewe mfite umugabo ariko ngiye kureba umuntu runaka hanga ukamujyana ukabona arakwishyuye ukavuga ati koko ibi bintu koko uyu muntu ukuntu yari yambaye neza mwiza gutya agiye ahandi hantu ubusa umugabo ndetse nawe wigeze kukubwira ati sha mugabo wanjye nta kiri kuvamo mutawa akanamba kawe ntabwo byabura yarabimbwiye pe Angelique none hari tayiyahura akomekereza nyine kuba namuca inyuma ntabwo byavamo pe ndamukunda ntabwo nshobora kubikora muhura n'ibigeragezo by'isi bisaba imbaraga z'umutima bisaba kwihangana imbaraga nyinshi cyane utihanganye rero wumva uyu munsi warara aha ngaha ejo ukarara hariya ejo ukarara hariya ntabwo byabura ni urugamba rukomeye pe ni bakeya bashobora kubyirengagiza ariko muri abo ngabo ndimo pe ntabwo urimo muri abo ngabo babyirengagiza ntabwo nashoka agiye n'undi muntu Angelique ndamubaje nti mu by'ukuri wowe ntabwo uramuca inyuma ntabwo uraca inyuma umugore wawe ati ariko naravuga uti ngo natubwire ntabwo wigeze ukeka na rimwe tuvugisha ukuri ntabwo wigeze ukeka na rimwe yego ko aguca inyuma cyangwa wigeze kuguca inyuma oh yes kuri ku Imana na rimwe numvaga ko ari kumwe n'abandi bagabo mu buyobere ko ari abagabo yego ntabwo nigeze numva ko ari kumwe n'umugore ndetse ntabwo ujya utekereza uti sha aho ari ukuntu ahubwo bajyaga bamuhamagara kuri telefone abagore se saa sita z'ijoro sha abagore watashye yo mana yanjye we data usumeze neza oya kibaza nk'uyu nguyu afite izihe mu mpita mubwira urabizi mujye muvugana mukiri hanze nimugera hano ujye ubabwira ko wageze mu rugo sibyo birahagije ibyo utazi ntacyo bigutwara mujye muvugana uri hanze nugera mu rugo wayikuraho wayishyira siransiye c'est fini ariko uvuga ngo n'ubundi nabaga mbizi ko ari kuri telefone nyine ariko kumwe ngo yagiye guca inyuma ntabwo nyambikeka ntabwo mba mbyitayeho none se urumva nk'umugore amuhamagaye nk'uko muri kumwe ukabyumva ndabyumva uhita wifata ute bwa mbere ubyumvise njye ntabwo gusa ntihari wajyaga amuhamagara bakarangiza no kuvuga nicaye aho nka kuriya nyine kandi we nta nubwo yabaga yanabimbwiye yego undi bari bagiye gukora umurenge akajya amuhamagara twicaranye akajya amuhamagara twicaranye bakavugana bakarangiza uyu nyine avuga ariko nyine amuryarya njye nyine nta kintu yabimbwiye rero Gerard umuntu mukuru aba ari mukuru ntabwo umuntu mukuru wamushyiraho ingenza ntabwo mukuru wamurinda niba yumva agomba gutaha ataba hazi niba ibyo yabigezemo ukabona byakurambiye fata icyemezo sibyo ariko kuvuga nanone ukora umutima uhagaze ngo yanciye inyuma byagenze gute ntabwo hazabaho sinjya mbitekereza nimba wabitekereza ajya bigumana njye ntabyo ntekereza rero rwose pera urugamba ntabwo ibyo bijya bibura ku bantu muri ubu buzima aba yumva uko yabonye runaka nawe ashaka kukubona
yego icyo gihe ntabwo uhita uvuga uti umugabo wanjye ko bamukeneye cyane ra ese babura kumukenera niba ari ibyo wowe abantu baguriye inyuma uko bangana umurongo uragera i Muhanga nukuri ntiyatahari wowe ibaze none ibaze uri kubaza ibyo ngibyo nawe ubu umurongo ugukurikiye wasanga ugera cyangwa ugucyaye i Muhanga uravuga agiye se Yesu we njye nta muntu nshaka njye nta muntu nkeneye njye ndaho amahirwe menshi baba bafite si ureba ko ukora ibiganiro wowe dufite zino nimero nyine bagushakaho ariko ufite iyawe ya purive hari uwo nawe mugiraho muhurira mwariganye utunze iyawe purive sha ntabwo bajya babura umuntu uza gutyo se bibaho umurongo uragera igitaramo kandi ubibamo bikarangira nanjye ubu rero hari ubona ndi mizi akajya abona ndi mizi turiya mugore namwituyeho ntabwo byavamo ubwo rero byose urarwana hamwe n'Imana no gutinya Imana ukabicamo bigatambuka bikagenda kabera n'umurage mu birega Gerard mubi cyane byaneze uko bitera abazimu bira bintu ndabyanga pe ngiye numvaga muri kamere yanjye nindamuka ntakibashije kubana nawe aho kugira ngo muci inyuma cyenge gusambana nzagenda ngashaka gato yanjye nkabikora nisanzuye nta unsakuriza oya nibyo nzi ko ntaho iwanjye aho kuba mu rugo rw'umuntu w'umugabo ukagenda ukahagaruka shamba numva ari umwanda sha no mu kinyarwanda bavuga ngo inkoko yaraye hanze ntibikiri inkoko cyayitwa inkware iba yabaye intware rero muvandimwe rwose tubana muri ubu buzima kugenda ntabwo wamuragira ajya agenda mu kazi k'iwataha yakugeze kumuragiraho mubaze pe mubaze nguye aranyerere ntabwo mukunda rero none se reka nkubaze Gerard si ukutamukunda ubu umuntu mukuru wamuragira gute noneho mutirirwana n'abagore benshi oya nidukora akazi kamwe ngo turirirwana ngo mubone niba n'umuntu mwirirwana mu kazi kamwe aratwara umuntu amugeze ku gisozi undi amugeze ku giti cy'inyoni kose najya ngenda inyuma y'umugenzi umugenzi akajya yicaro nkicara inyuma yo kugira muragire ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga ni icyizere cyonyine akavuga ati mana umucyura amahoro agaruka hari ibindi umugore wawe yaragushimagije ati mfite umugabo w'imboga nyuma kuva ngaha ntabwo abagore bakwatatse ntabwo byabura ariko buriya wakunze waramukunze yari umudamu wawe nta mpamvu kubangikanya n'abandi ntabwo byabura bivuze ngo hari abandi bagore bari kugutereta ntabwo byabura pe ubu ukikute ntabwo byabura ariko ko bisaba ubutwari budasanzwe ubutwari rwose ngenda bufite pe n'abagore bajya babimenya ko bitangiye bisaba ubutwari ubona abantu bakwirukaho umugabo ubyikuramo aba ari intwari cyane kuri icyo gihe nyine umenya ko ufite umudamu kandi ukunda ibyo byo ku ruhande rero ukabyirengagiza ukabyihorera ukabyima amatwi kuko ugiye kubyitaho ntabwo byaba ari byo umugore wawe ugomba kumukunda ukamwereka urukundo ukamwereka ko nta bandi bantu bo ku ruhande kuko buriya yabonye hari abandi bantu ku ruhande ugenda ugiye uvugisha ntabwo biba byiza mu rugo ubwo urasenyuka intandaro yo gusenyuka ntakigeze kaza munsi kundi nyuma yanyu vuba aha ngaha bitewe wenda n'ibyo ngibyo ikiganiro nta birenze cyane pe nta birenze rwose kubera ko muri iriya minsi nta na telefone nari mfite buriya nabyo byaramfashije yego birumvikana none se we ati ebana ngiye mugabo ndamukunda atatinze nkabyakira nk'ibyo ngibyo wifata gute igihe biranshimisha cyane kuko buriya ngiye nta amasaha atandukanye yaba saa 8 haba saa 6 saa 5 gutyo bitewe n'ukuntu umunsi wagenze yego kuba atazi akazi kawe uri umumotari ntago njya kugira ngo atakomeza kwibaza se umuntu ugenda amajoro bimeze bite ndi umumotari umumotari rero buriya ntago agira isaha yo gutaha oya bitewe n'ukuntu umunsi wagenze umuhanda uko yifashe uvuti ndabona bimeze nabi reka ntahe ubwo rero nataha saa 6 sanga ari maso nataha saa 8 siyamubwira ngo ndataha isaha niyi mba nzi ko igihe cyose ngenda iyo nkomanze ahita afungura sinjya ntinda hanze cyangwa binyere ku rukundo rukomeye cyane arankunda pe kandi ndamukunda rero nta wundi muntu wabangikanya nawe
oya sa n'uwegamuka wenda nibura aha yego abaresa kirego kandi Angeli. bari kumbona Eh, bari ko ngiye hasi mfite ibiro byishira eh, wowe se ni wowe ukashaka kugufata se cyangwa ni ukuboko nagukoreho ngo uri kumuvuna Angeli ko muno warakaye ubundi ndumva nta mbaraga mfite oh yes harya ngo urarwaye basi sorry yego nuko aha ayo ngukorera iyo uyu mugore akweretse urukundo nk'uko nguko wumva bimeze bite ubyitwaramo gute wumva bitaguha inshingano zindi zikomeye ntabwo wabura kwishima kandi urumva icyo kintu gituma utanashobora no kureba ku ruhande urebe na ba bandi bose bakuvugisha kuko buriya umugore aramutse akunda umugabo we akabibona ndibaza ko rwose nta mugabo wajya hanze yego oya nkeka ko kujya hanze k'umugabo biterwa n'umugore n'uwo babanye ariko mubanye neza pe nkeka ko atagenda kuko nta kintu wabuze mu rugo yego buriya akenshi rero umugabo agenda byanga bikunda hari ikintu yabuze mu rugo iwe yabuze abagabo baradukunda kubahwa yego umudamu we iyo akubashye shaka rwose n'ahandi hantu wajya ibyo ni intandaro yo kugenda umugore wanjye arankunda pe ndabibona kandi nanjye ndamukunda yego ntabwo rero nawe wangikanye n'abandi bantu ntabwo kirazira rero mugira gutya urafata icyemezo uti wa mugore we imyaka 15 tumaranye none ugomba kuba umugore wanjye byuzuye cyane kubera icyo ufashe icyemezo nk'icyo ngicyo ukavuga uti rero nagakwiye kuvuga nti jya hariya nanjye hano ubundi shaka undi nawe uzakomeza kuba mama w'abana banjye bijya bibaho ugasanga umuntu umaranye imyaka runaka akora avuga uti agomba kuba umugore wanjye none nkabihamya cyagenze gute icyo cyemezo cyaje gite umugore wanjye twaciye mu bintu byinshi yaba ari ibibi yaba ari ibyiza byose twabiciyemo rero buriya imyaka 15 tumaranye imyaka myinshi pe buriya umaze kubona icyerekezo cye nimba ari umuntu ushaka kubaka umaze kubibona nimba ari umuntu kandi bitarimo nabyo urabibona njye narebye mbona imyaka 15 tumaranye mbona ntazi wenda zidakubanya amahembe ariko narebye mbona niwe uravuga uti n'uyu nguyu mama w'abana banjye yego harya mufitanye abana bangahe batatu abana batatu abahungu 2 n'umukobwa umwe yego rero ntago mama yarabyara abana bangana gutyo nk'urangiza mushakira undi mugore oya nikoza pe yego byaterwa n'uburyo gufata nanone kugira ngo ugende ariko ntago ari ibintu buriya buri abana batatu ni benshi mugomba kubaha uburere muri hamwe mukarera abana banyu bagakura neza yego rero iyo umwana akuze atabona ababyeyi be aya ntago biba ari byiza ntago ari byiza none se mbwira bwa mbere ni wowe wabimubwiye uti dukora ubukwe byagenze bite umudamu wanjye akunda ubukwe none aramubonye Angelique aramubonye akunda ubukwe we yaragambira ati mana yanjye koko ubu imyaka 15 butumaranye koko nta bukwe sinkeneye kwambara ikanzu nk'abandi mbese niyo kwirambagirira kuti ndongora sha Angelique ntabikina yego kuko kwambara ikanzu nk'abandi koko ntibyambera impeta koko ko yambara ntabwo byambera iyo ndebye abandi bamama bambaye impeta mbona bimbabaje bafite n'amafoto y'amakanzu birambabaza cyane ubu ntabwo ko njya nta kubera icyo kintu oya kuko mu rwego rwo kugira ngo nanjye mwereke yuko agomba kunyisanzuraho kandi mwereke urukundo abwiye nti bose ibyo nsaba yego ntabwo biba byoroshye ariko nzagerageza kuki bitoroshye kubera ubushobozi bwo mu mufuka cyangwa se no kubera inshingano batera we none ngiye kwizirika oya ni ubushobozi bwo mu mufuka yego kuko kiriya kintu buriya ni ikintu gisaba amafaranga gisaba mikoro yego rero nta mikoro nari mfite ariko ndavuga nti muri icyo mfite nzabasha kubona dufatikanyije bitewe buriya abantu bakundana ntacyo batakora ntacyo batagira aragusabye uti ndifuza ko dukora yarabimbwiye pe ubimwemerera ndabimwemerera ubimwemerera urumva byanze kuza hashize igihe witekerezaho se koko nibyo mbyemere se mbikore se mbikore ubimwemerera niba ari nijoro wabimwemereye muri ku musego simbizi ramuti rero umugore wanjye ugomba kumbera umugore koko ugomba gusezerana nanjye yifasha ate
yarishimye cyane pe umuntu arishima ukabibona yego yarishimye cyane atangira aririmba ubundi oh yes ampaye atangira kuririmba yararirimbye icyo gihe mu rugo ntaramwemerera hari yarafite akababaro pe nawe nkabibona ariko nkabuzwa nuko nta bushobozi mbona afite pe nkabona nkatekereza ibyo bintu nkasanga ni ibintu biri kure cyane ariko nkavuga nti uko ibintu nzabishobora jyenyine nta muntu ufasha ngira igihe jyenyine nyakamwe nicyo kintu cyatumaga ntabikora ariko nanjye si uko wenda nabyanze wenda kubw'ubushake wenda nicyo kintu cyatumye ntabikora byagufasha igihe kingana iki kugira ngo umve ko mugomba gukora ubukwe ntumbeshye ariko njye karahari byamfashe igihe agupropose uti byamfashe igihe rwose byamfashe igihe yewe no kubyemera navuze nti sha kama mbaye reka murongore reka murongore pe oya nawe yishimye imyaka 15 ariko utavuga ngo ye baba we ubukwe aya ubukwe natekereza ubukwe mba ni ibintu bigoye wisabira umugabo ndongora dukora ubukwe Jera njye urabizi ko mfite igikomere na mbere cyane ndaga mvuga ati rero mu buryo bwo kwibabazura ariko umuntu aba yarabaye akaba afite ibikomere bigerekeranye ugomba kwibabazura kandi ibyo bintu ukabigiramo uruhare kugira ngo wishime rega nta muntu wagushimisha muri ubu buzima utabigizemo uruhare oya nibyo rero ndavuga ati aba bosi bashatse ngo tugire gutya bama amafaranga ndabyanga ndirinda birakunda hari umwana nabonye hano ejo bundi ndanamwandikira ngo nabura guko mbigenze ngo nkumva ni ibyo ntago bijya bibyo kuri twe urahatana ugatsinda urumva rero navugaga ati muri ubu buzima njye naririnze ngira imyaka 25 kubera iki se njye nagomba guhatana ngo mbone ibyiza abandi bagezeho kandi mbigizemo uruhare kubw'amahirwe mbana n'uwo twabyaranye bibi nkubirane tubyarana 3 nagezeho ndavuga ati nimbona atari jyewe rero ibipfuye bigirwa no kurimbuka sagende wibana nanjye nzibana oya igo nyuma y'iyo myaka yose ni ukuvuga ngo nyine ari ukuntu ubana n'umuntu umva wisanzuye njye mufata nk'inshuti yanjye uzi ko nta kintu ntakora turi kumwe kwa kundi ngo ubonye umumama w'inshuti yawe ngo ntabwo wavuga ngo ibiki ngo muri kumwe gusa ibyo naba mvuga tutari kumwe n'ibiki wamugani ni inshuti yanjye ni umugabo wanjye ni n'inshuti yanjye nese aragira ngo ngire indi nshuti yihihe itari ndavuga ati rero mu buryo bwo kwibabazura kandi ko kwibabazura niko kabi umuntu aba yarababaye rega urumva njyewe tubyaranye 3 dukoze iki biciye aha turaserereye ariko nyagasani birangira n'ubundi tubanye none rero icyo ngiye gukora ni iki njye nzamwerera imbuto njye nigirira urukundo buriya ni ukuri njyewe ndavuga ati rero igihari ni iki wamuvandimwe we njye nkunda ubukwe uzi ko wancapuye ugiye kunkoresha ubukwe ariko kuko nabonaga nta yandi mahitamo ndamureka cyane ko ari wowe nakundaga ntabwo nakurikiye imitungo ye naraje turibanira kandi ngo yero wa kaminuza ajya wawundi ikomereze yego yari afite nyine ubushobozi afite byose emera no kwipevera ubwo bukwe bw'akabukora ariko nareba iwacu n'ubundi nkabona nyine biraho urumva ndavuga ati se ejo yazanambabaza nabambyigana n'iki kanigire kwa motari wari umwizeye se ko atakubabaza nabonaga ari inshuti yanjye ntabwo rega ubundi si ukwizera n'indi si uko rega umenya umuntu mubana ngo nyine amarangamutima yavuze reka ngende tubane tuzareba ikivamo tukomeza turarwana ariko wenda kubw'amahirwe turanesha ndavuga ati rero njye nkunda ubukwe ni gute ntazabyara ngo mbone nunzanira 7 k'umusururu byibuza nga nture nanjye mbibone abandi barabyara bakabakeza kubakeza ni ugusurwa n'abantu batandukanye yego abandi baza kubahemba ibiki bakagira ibirori bakagira iminsi mikuru abashoboye anniversaire bakayikora ariko wowe ntujye ubona n'ukubwira ngo yewe ubuze ibyishimo nzabikura amafaranga yose tuzagira muri ubu buzima ntishimye nta kintu azamarira nkeneye kwishima si uko se abajya kuri pisine Gisenyi batsindayo 2,000,000 abandi bakajya Dubai bagatsindayo 10 twebwe ubwo ngubwo nidushaka nk'imwe tugakora ibyo tubonye mukibabazura nidushaka tuzashake na magana ngahe
filime utarebye iteka ryose iraryoha sibyo cyakoze filime utarebye nakubitamo umukenyero Yego. tukajya mu murenge nakubitamo umukenyero tukagenda nabona ikanzu ya 50 y'agatimba inyuma icyo mpfa nuko nzaba nasezeranye na Venane Yego. hari ikindi se Yeah. atari ko shahara umunyamahoro tubibyo bintu wabikora n'ukuntu nzi ukuntu ukunda ibintu byiza Yego. kandi rero tuzaba dufite ubusa njya nkugora ati hoya dupange projet y'ubukwe twarabuteguye cyagiye Yego. mba ndarwaye bikomeye barambaga ambwa ati kubona kimwe cya kabiri cyayagucikiyeho so ubwo uragira ngo bigende gute Yego. turongera turisuganya ambwa ati ariko bizakunda ariko turongera turisuganya nanone sinzi ndi nkomyi yajemo kubw'amahirwe turongera turabitegura ibintu twabiteguye nko mu kwezi kwa 4 Yego. tubitegura kubw'amahirwe byarakunze mba numva nishimye noneho je reka ngusetse sura kuntu umugore akora umurenge akumva nyine umurenge yakoze ni igitangaza yavugana n'umudamu we ku ruhande umudamu mugenzi we ku ruhande ati ngewe uzi ko mfite umugabo w'isezerano sha Yego sha. uzi ko ibyo bintu ngenda nazi nimba narasezeranye muri ubwo buryo Yego. nge numvaga ashaka kwibabazura Yego. nkikorera bya bintu napangaga Yeah. kera Yego. mwishima cyane ko mfite abana bakuru umwana wanjye mutagiye kugira 6 Yego. ubwo urumva bakuru bigeje umugake bari banyambariye ku munsi w'umurenge Yego. mbona dusa neza ariko wa mana numvaga nguwe neza mana yanjye Yego. ndavuga nuzi ko bya bintu ari byiza we Yeah. ntabwo wari wishimye Ntabwo arishimye Muneze. Cyane. urumva ndagatse usura bya bintu atari byiza papa kere baramubwira ati se papa kere dukora ubukwe njye urabizi nta papa ngira nta na mama ngira nta na mukuru wanjye ngira ubundi nzabyerekane nati icyo nicyo yaragantsindisha ariko nanjye nategereza ku ruhande rumwe ubundi bwo mama ko tubana arwaye wihita uzabyereka ariko ibyo ndavuga ni mu buryo bwo kwibabazura hari Gerard hari na Karisiti hari na ba Pasikari bazaza babutahe sha bazaza babutahe akayibabazure na ba Daforoza na Marigarita ntabwo tuzajya kureba izo famiye gusa kuvuga amahirwe famiye zo ziranahari zo kwa mama ndazifite twagiye twongera kubonana bundi bushya kuko urumva ngene nabaye intama yazimiye iyi nari narazimiye pe nagiye nigira i Kigali ndazimira twongeye kubonana rero nta kibazo ubona uri n'icyamamare tubona ndi n'icyamamare nabo bameze neza nta mutima mubi nta rwango baranshyigikira numva mbishimiye Imana ariko numvaga nishimye jera cyane byiza n'ukuntu wakundaga ubukwe pe ni ukuri hari iki akorera kujya utaba ubyumva ni ukuri ndi kubyumva ntabwo ubyumva wowe oya ndi kubyumva pe hari umuntu ukunda ikintu kikamubata uriya mwana yaravuze ngo umugabo umubosi we nta kintu umugore atamukoreraga ariko yikundiraga iki gukata mu byumba icyo umuntu akunda nimba uwakata aho ngaho undi agakata mu kabari undi akajya Dubai nanjye mfite ikintu cyanezeza sinkunda inzoga sinkunda ibyo byo hanze n'ibiki ariko nkunda ubukwe njye natagubwa abandi nkumva agahinda kanyishe nkavuga ku Mana ubundi mubi ku buryo ntakora ubukwe ese nzajya kubikora n'umuntu wo hanze kandi uwo tubana hari ariko mba numva nezerewe pe mba numva nishimye igisigaye ni iki rero hasigaye ubukwe bibi buzaba ryari mwapanze ryari 19 z'ukwa 7 ego nejo ndarya kavate yakubwiye ngo ni ryari 15 19 z'ukwa 7 nibwo mufite ubukwe ubuteganye gute uwo munsi rero none wowe washakaga bibi njye numvaga n'umurenge utanshishikaje cyane umurenge numvaga kote ni nari y'abana sibyo njye nikundira ubukwe ibintu by'umurenge njye numva nyine umurenge abana banjye bafite agaciro nta wundi mugore nubwo naba ntakiriho waza kugira ngo ansimbure twa tuntu twashatse duke ngo abafatireho ijambo bavuga mama wanjye papa wanjye bamubaza navuga ngo se mama wawe ni iki barasezeranye hoya ibyo bintu ndabikunda kuri famiye kuko iriya famiye yanjye niyo nkuru nta yindi ifite ariko njye gusezerana
njye nakundaga rwose pe uriya mukenyero gusaba no gukwa Yeah. Sha, rwose nawe ukundaga ntabe ubu Muneza azafata gahunda ajye kugusaba kandi n'ubundi agufite amfite nyine ubwo bazananyimane bazanakwimane oya bazananyimane uzabwira umusaza tuzabanza umujura yagize umubwire ati ubwo ubundi ufite amenyo yego seka turebe ese sibyo yego ariko ubukwe buraryoha jya ni ukuri njye ntabwo nibaza umuntu umbwira ko adakunda ubukwe icyo gihe bazaba baje kugusaba mba numva nzatangira ndi kurira Kandi oh, yes. kugeza bishoje baba we kandi umuntu usanzwe mubana mba numva nishimye yego nyine nubwo tubana njye niyo natashye ubwo abandi mba ndi kurira yeah. mba ndi kumva ari ibintu binejeje umutima wanjye ngira amarangamutima yego nagiye ku rusengero bakabwiriza neza Yeah. nkumva neza ndi kubyumva ndarira rwose amarira akagera ku birenge Yeah. ubwo rero ubukwe bwobwo mana mba nibaza ukuntu Uzahogwa. azaturuka hariya mu mukenyero uri kumva shana nyine mba ndi wumva azaba yambaye gute wowe wambaye gute kandi nyine byararangiye ibyo gusaba oya nyine uri kumbaza ngo nzumva azaba yambaye gute wamugani mwariteguye nyine ubwo nubwo okay ubu utaragira wenda kujya kubireba kubizana Yego. ariko waranyujijemo amaso Yego. uko iminsi yagiye ariko bandi bakuntu azaba nyine muri ba basore 6 hagaze rwose yemye aje kureba icyamamare yego aje kureba inkumi aje kureba inkumi yiwe yeah. cyakoze uba afite amatsiko Yeah. yewe data we yeah. ati ndakwemeye reka nkusetse yego umunsi w'umurenge rero ndiyicarira nyine imbere ya leta sivile twe twicaye imbere burangiye nyurwa amanuma burasa navuga ko ari amanuma cyangwa ndanyurwa mu buzima busanzwe yego mbona akantu gato kanyuze mbona umuntu aranzaniye ururabo ngo akira ururabo ndavuga se mwogacwa mwe ko nigeze mbona n'uruvuye mu gihuru ibi byo birajya hehe yego urwo ruvuye warukuzane ninde ni muramukazi wanjye ariko nyine ubwo numvaga ko we ntarwo yagura yego ndangije ndavuga se ruvuye hera se musaza wanjye untunguye se yeah. hindi untunguye se ngira amatsiko Yeah. akandavuga none najyaga mbwira musaza wanjye nisha niko ukuntu dukundana umunsi nzagira gutya na gutya ntuzamurura Yeah. nza kumva rwaturutse kwa bwana mukuru yego urasara none narumanitse oh yes oya genda uzagaba ibintu nkunda we oya siko bya bintu biba ari byiza Yeah. abandi baba poropozo bakabaha indabyo bakagira gute nanjye bazigaye bazimpa Yeah. ariko naramushimiye disi yarantunguye wamushimiye ute ntago mbizi ntago n'ubu mba numva nabizi kubera ururabo gusa oya numvise nishimye yeah. ubundi se ibindi byose ni inyongera muri ubu buzima se mba numva ikinejeje ari ukunyurwa n'ibyo ufite no kwikundanira umugakunda atarwaye Yego. haba ntarwaye nta mwana urwaye iyo yakorera 3 cyangwa 5 cyangwa 2 yeah. none se si uko nyine isi imeze ariko akaza mukabyenjoyingamo akaza tukabiguramo imvange tukarya hari ibindi se yeah. isaha y'Imana nigera tuzabona ibirenze kuri ibyo yego kuko n'ubundi ntitwahuye tumeze gutya yeah, I know cyane ubukwe bwanyu buzabera he mu miduha mu miduha ahagana he ngo abantu bazabutahe kuri ariko sare batwerere kuri sare iri imbere y'umurenge yego wa Nyamirambo yeah. niho muzakora ubukwe ku itariki 19 z'ukwa 7 yego abantu babatwerere pe abantu bakunze by'umweko Angelique bagakunda couple ya Angelique na Munezero mureke mubatwerere muvuge muti Angelique uko yakunze tumufashe uwo musapotinze umunsi umwe cyangwa wongera uvuga Angelique n'uwanjye ngomba kumufasha agasabwa agakwa akajya mu bago ngo ntabwo arayagiramo reka aho nibwo ngiye gushyingirwa uri bwo ugiye gushyingirwa twibanira agatwiba
mwibaniraga mwiba kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere mwiba Ariko- imyaka 15 igashira yego ariko ngira akantu nshaka kubwira abantu ntabwo ari ukubyirata ahubwo ndashaka kubwira abantu cyane ku bapapa sibyo yeah hari ibintu badakora kandi abadamu babo babikunda kandi n'abagore barabikora nk'ibiki ni ukuvuga ngo umuntu mu bantu uba ugomba kumubaza ikintu akunda ukakimenya yego ari umumama twahuye ejo bundi numvise ngize agahinda nahise nibuka ngewe ariko agahinda afite shaka atandukanye n'akanjye uko biri ngewe nayo nyifite uruhengekero mo gake yego twamubwiye ibintu by'ubuku ukuntu icyo gihe kandi kumwe n'undi muntu ari kumbaza ati kutantumiye nabonye udufoto ukuntu ahantu kandi ntabwo natumiye abantu benshi mu murenge ntabwo batumira abantu benshi yego arangije ahita ambwira ngo ubundi se nari buze ese kubera iki ngo mfite agahinda kenshi tisakaye ati shati kuba ntasezeranye maze imyaka 25 birankomeretsa kuba nkiri indaya yego biriya bintu birababaza ariko ntabwo gusezerana bikuraho ko mutashwana mupfa ibyo mupfa byose ariko uko biri nyine mukabana mu buryo bwemewe n'amategeko mutari nk'amayibobo njye niko mbifata uzi ko nyine nta diresi uba ufite ntayo pe twebwe twakomeje kwibana gutyo kandi dukundana twarashwanaga ejo twongera tukiyunga twongera tugakundana none se ko turi abantu tukaba tutaravukiye mu rugo rumwe n'abavuka mu rugo rumwe ko bashwana cyane nta tegeko ribahuje ntaki urumva ntabwo rero gukora ubukwe bikuraho njye namubwiye tumva rero si wabyemeye ukabikunda ati ngiye kubanza nkubwira ikintu kimwe kugira ngo utazansubiza inyuma tumaze gusezerana niba twajyaga dupfa yuko urugero nishyiriye 500 hari ako kameza nkasanga wayafashe n'ubundi tuzongera tubipfe none se wowe wabonye n'uwo muri kumwe nta kintu kizahinduka pe nimba wazaga ukiyambura amasogisi ntabwo nzaza kugupfukamaho ngo nje kuyagukuramo kuko twasezeranye uwo wabonye n'uwo abantu bibwira ko ngo nimba utabanye neza n'umuntu ngo mugasezerana ngo muzahindura ngo uburyo hoya umuntu ufite burya baruwo nuwo rwose nta gukinze ariko mu mibanire burya ubu nagomba kongera ko noneho ibyo ntakoraga atakundaga ibyo nakoraga atakundaga urabikosora kuko ubuze ko atabikunda nyine yego ari ku ruhande rw'umugore ari no ku ruhande rw'umugabo abantu bibwira ko nyine nibakora isezerano bazabana ugasanga umugore yari umwana mwiza basezerana agahita bagashindi ati narugezemo shaka ati ko narugezemo se reka biriya bintu rwose ni imyumvire biriya kwishima ni ukuvuga ngo n'ubundi havuyeho yuko itegeko rishobora kubatandukanya cyangwa bagakora iki ni nk'uko dufata umunsi mukuru uyu ni umuco nyarwanda kugira ngo munezererwemo namwe mwishime ariko ugiye gufata isezerano gutyo muhita muratandukana n'ubundi nta kitabatandukanye nazo niba utajyaga gusambana kuko mwasezeranye ukajya gusambana wibwira ko ku divorce isaba iki kugenda bakamwandikira se cyangwa akagenda akigira nk'icyangugu iryo sezerano ni ryaba ari kumariye iki nta kimwe n'undi sezerano rya mbere asezerano abantu bakundana cyane nimba mudakundana mu byihorere kandi hari n'abagore usanga umugabo umubwira kuva ku wa mbere twasezeranye umugore ati oya muretse kibaza sundi ubwo muri kubaneke si ubushobozi arabikuporopoje ati dusezerane ati hoya rese ubundi jeragiye mbwira ari nkawe nanjye ndakubajije niba umugore wawe wumva mutasezerana mukirarana mukaryama mu ishuka imwe na supanete imwe ariko ukagira uti nge ntabwo ndi busezerane nawe muri kubaneke yego kimbwire ni bya biraka bajya bavuga nyine ugatera ikirakuri iwawe nagitera ku gasozi nagitera ku gasozi nkamenya ko ndi ku gasozi ariko urukundo ni rwiza ntabwo bivuze ko abantu bakundana badateragurana hejuru ahubwo mukongera mukabikasanga mukongera mukiyunga mukongera mugakundana iyo rwari ruhari ruragaruka iyo ari ntarwo rero bita bibirinduka burundu ni ugukora akantu gato mujye mufata nk'ingamba mukavuga muti noneho reka twubake gutya reka dukore gutya nk'ibyo ngibyo bijya biba hagati yanyu ibi gute kwa kundi muvuga muti hari amakosa nkora
n'undi ati hari amakosa nkora reka twicare turebe ko ibyo bintu bya twabicoca mujya mwicara mugakora ibyo ngibyo mugakora inama mukikoresha inama ibimeze gute iyo nama uwa babiri mu gitondo saa 11 oka za mu gitondo yego gute sibwo no bakangutse kandi yaba yatashye atinze yego kiryamira nanjye agasanga nacotse nkakingura nkigira kuryama akaza nawe agafata ifunguro akigira kuryama ubwo rero urumva nta biganiro byabaho munaniwe cya gihe mwe yakangutse akabona n'undi arakanuye muraganira mbere uko mugenda kuko ku cyumweru kuzicara mukajya kuvuga biragora n'abana basakuza yego ku musego mukabicoca ku musego no nese sigira ngo murara ku musego turara hasi ya nibyo vena ngo ariko nta kibazo ngahe nguko nkamubwira ati gera bino simbikunda ati ntacyo ntago ndone ati nanjye rero biriya nanjye ubiri gukora nanjye simbikunda tubireke ntacyo hari n'igihe ubireka ukwezi kumwe mukunda ukongera ukabikora wakongera ariko nawe ukibuka ko atabikunda ugahita wongera ukabireka uzi ko nyine bibangamo cyane ngahe nguko yego reka dusoze wenda ku bantu b'inshuti zawe Angelique wabatumira yego na Vena nawe araza kubatumira yego inshuti zawe batumire inshuti zanjye zagiye zinkurikira ku kiganiro cya mbere icya kabiri hose abankurikiye n'ubundi bakomeze banjye inyuma nababwira ngo bazaze batabuke bwa Angelique ibiba birabaye yego nubwo nyine hagiye hazamo intege nke bica intege ntibyabura munasenga ariko amasengesho dore ndanarwayemo munansengere inkunga zose ni izanyu tuzongere guhura 19 z'ukwa karindwi yego telefone yawe kugira ngo ushaka kubona invitation yego ushaka kugutwerera kugira ngo uzasabwe neza uzabiteguye umukwe 078 yego 08 73 270. ubwo ni ubukwe bwanyu buzaba ku itariki 19 z'ukwezi kwa karindwi uno mwaka wa 2026 icyemezo kinini muravuga buti tugomba gukora ubukwe nawe tumira inshuti n'abavandimwe jewe abantu ntumiye abantu bose twaba bareba kino kiganiro bakabona baranzi hari abo twiganye hari abo twagiye dukorana rwose ndabashishikariza bazaze ubukwe bwanjye baze twishimane kuko ni umunsi utongera kugaruka mu buzima ni umunsi ukomeye cyane yego uriya munsi rero buriya Angela uvuze ngo iki uvuze ngo iki uvuze ngo ni umunsi utazongera kugaruka mu buzima ni umunsi rega umuntu aba akwiye kubona oya nibyo ikomereze muneza ni umunsi ukomeye cyane rero kuba wicaye hariya ukabona imbaga y'abantu bari imbere yawe bakureba mu by'ukuri muba muziranye pe ariko kubera wa munsi bareba bakabona uri mushyashya bakabona umuntu mushyashya warahindutse urenge bitanshimisha cyane kubona nifatanyije nabo baje kumfana mbare imbere yanjye bizanshimisha kugufana ariko bizanshimisha cyane rwose rero uriya ubukwe ntabwo buba bworoshye ariko n'inkunga y'amasengesho ndayikeneye abadukunda badusengere kuko buriya umuntu ahura n'ibibazo byinshi kuko ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko hamwe n'Imana ndizera ko bizagenda neza icya mbere ni uko muzakora ubukwe kandi buzaba bwiza ubushobozi bwose buzaba buhari muzakora ubukwe kandi bube bwiza cyane rero inshuti abavandimwe bakunzi ba Munezero ndetse na Angelique mureke tubajye inyuma uko mwabaye hafi kuva ku itangiriro no kugeza iri segonda mukomeze mubabe hafi na Munezero agiye kuvuga nimero de telefone uzifuza kumuhamagara kumuvugisha kumutwerera abikore bagomba gutwerera cyane nta bukwe bw'umuntu umwe nta bukwe bw'umuntu umwe vuga nimero telefone yawe nimero yanjye 0785 36 20 19 yego
Munezero Venant. urakoze cyane Munezero Venant ndetse na Angelique. Imana ibaho umugisha. Ejo bundi azaba yitwa Madamu Munezero. Urumva icyo kintu? Wowe ntabwo witwaga Madamu Munezero, Yitwaga nde? Aracyari witwaga umukobwa. Angelique. Uracyari umukobwa Aracyari rero. umukobwa rwose. Madamu Munezero kazaba karyoshye. Aka kantu nikajya ngayo nguko. Imana iho umugisha ibarinde, mbahaye ino couple mubane nayo muyiherekeze muri byose. Murakoze cyane.